Okay, that's what's up, ladies and gentlemen. Reka nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane. Aho rero se nizere ko mukomeje kugira amahoro n'amerwe mu mukora kandi ko imigisha y'Imana ikomeje kubana namwe aho muherereye hose. Nkomeje gusuhuza mwese mudukurikira muherereye mu karere k'Iburasirazuba, abadukurikira baherereye mu karere k'Iburengerazuba, abadukurikira baherereye mu ntara y'Amajyepfo, abadukurikira baherereye mu ntara y'Amajyaruguru, abadukurikira baherereye mu ntara yo haruguru, abadukurikira baherereye mu ntara y'umujyi wa Kigali ndetse no mu turere twose tw'igihugu no mu tugari no mu midugudu, mwese mwumve ko mbapapereye kandi mbifurije ibihe byiza cyane aho muri hose. Hanyuma rero nk'ibisanzwe ishobora Tupac channel ya indi ni RTV. Hanyuma mbere yuko ntangira, hari abantu benshi bari bamaze iminsi bamaza ngo mureko se ngo ko mutari kuduha ibiganiro ngo bimeze gute, kandi mwese mwakurikiranye ibiganiro muzi ingene byagenze. Hari umuntu twagiye kumva twumva baravuze ngo yidumbuye hasi, nuko natwe tubaturuka hasi tugiye kugira gute, tugiye kureba, hanyuma dusanga nyine ngo ubwo bimeze gutyo na gutyo n'ibikoresho biturana hasi gutyo. Ubwo rero mwese ubwo murumva impamvu gutyo. Hanyuma rero kubera ko kuri uyu munsi kubera Imana n'iki twarebye ukuntu tubigenza kugira ngo tutakomeza kubicisha irungu. Hari ibintu bita, hari abantu abenshi usanga badafite imyenda yo kwambara, hari abantu usanga badafite iki cyo kugira, ariko ugasanga abo uko bigenda kose akinjira ahantu hari ahantu akahita akodesha imyenda akahita aturamo, abantu bakakomeza bakamubona. Natwe rero ni muri ubwo buryo twabigenjemo gutyo, ariko twizere ko mukomeje kugira ibyiza kandi tubakurikiye. Twizera ko aho muba muri hose ibintu bibabereye fresh, frema vrema vrema na vre ufo abyan. Hanyuma rero reka nongere nsuhuze umuntu umwe watweretse ngo ibintu bita Neje yatuheje aka video nyine ka Neje, turi ako nimeze ngese nanzu ko nimeze nawe nyimeze nk'umuceri, akantu nyina ka gaceri kumweru kaba ari keza karyoshye, nawe nyira karyoshye nawe ati yo ntati rero aka kantu akagira rero nkimara ukabona nibwo natwe muri iki gitondo naha muri Kigali abantu batuye i Kigali. Hanyuma rero akimara kubinyohereza natwe muri Kigali, abonase z'i Kigali bo barabizi, ariko angana ngo ndi Kigali abonase z'i Kigali bo barabizi, twazindukiye muri Neje. Imodoka zose ziraparitse, amagare yacu twayaparitse kubera ko ari Neje. Neje y'uruzuba nyine, ariko ubwo nyine abantu babahanze bo ntabwo bazi Neje y'uruzuba, ariko twe tubatifite gutya. Hanyuma rero bakunze bari tivirika nongera mbaye ikaze nanone kabara gaciyemo, nkomeza kubifuriza ibihe byiza kandi bakomeje kuduha ibitekerezo bigiye bitandukanye, baduha inama gutyo na gutyo. Benshi bari bamaze iminsi batabona ibiganiro byacu, baranyandikiraga ariko sinababwiraga the probleme ihari, ariko ubwo probleme niyo ngiyo yabaye kwa kundi n'ibikoresho bitabigendera ko gutyo na gutyo, ariko umunsi wonye twagarutse kandi byatugaragaje ko mama mudutekerezaho kandi muduhoza kugihaha, kuko ku mutima mwahashyize abandi benshi. Twebwe rero kandi dushaka umwanya utabyiganirwamo n'abandi bose. Hanyuma rero nk'uko muri kubibona, ngira ngo mukimara kubibona neza directement avertissement, mwita mubona ko ndahantu bita Rwamagana, mumaze kuhamenya yo mukimbona hano hantu mbanagiye ahantu bita Rwamagana. Rero hari amakuru twagiye tumenya menshi, namwe murimo twagiye tubona muganga yakijije Muhoza, ariko ntabwo twamenye se byari byo. Mama Muhoza sigerayo nawe telefone ntabwo yampamagaye ngo ambwire ngo feedback bimeze gute, byifashe gute, ese byari byo byarimeze gute. Rero aka kanya twamaze kuhagera gutyo, nubwo hari umuntu twazanye kugenda acumbagurika nawe kandi nubwo acumbagurika nubwo ari kwivuza n'intunze yose nawe azayishyura n'ibindi byamenetse byose azabyishyura kugira ngo tutajya dukodesha. Hanyuma rero twazanye we yamaze kugera hariya yateretse, niwe tugiye kugendana kugira ngo tubashe kugera turi. Ese Muhoza yarakize koko? Ese koko nibyo? Tubirebe nidusanga atari byo twimenyera amakuru twaje mu bintu by'ubwenge byo kwihisha ntago bazi, ariko ahangaha turi hafi yo kwa Muhoza. Hanyuma rero mubane natwe tugereyo turebe ukuntu hawari zabo zimeze, namwe mudufashe. Hanyuma rero ubwo iyo mbivuze ko tuba twagiye, niba nidusanga atarakize batudukubite, niba atadukubita sera okay, haiga mahoro ya serape. Niba dukubita serape, buri mata dukubita serape. Hanyuma rero ubwo ngubwo akandi ko kanya twagiye kameraman tugende, ubwo uraje wongere utangire none ntuvuge ngo wituye hasi nkaho utajya urya sha, tugende kamaye urubije nshaka kugase ko nza RTV kamaye kameraman dore nzoka inzoka ayiba inzoka se nabwo yabayika katwanze tuyice amaye kandi hasi hari bahandi none iyo nzoka irabajya ahubwo ntabwo zikwagiye mwita mukeye nta kibazo cyamwatinye inzoka
Young here hunger. Easy. Hey, isn't it so? Now, see, you got kitty to me. I go shook an out, Tamboki, it took me. I just don't eat a racura. Can't look at it. Bravo. I'm a cramaco. And I wonder what I'm doing. You think of the video? Eh, I'm not going to talk to you. Hey, I'm not going to go to the right room. Where you come, bitch? Single area. I don't know what you're going to do. I don't know what you're going to do. I don't know Nana, I want to send a call. I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the Gura wongera sukari mu mubiri. Eh, uvura n'ibintu byo. Amarama wari kwa Kristo abantu bahanze batazi umuravumba. Bantu bagira rwose. Umuravumba ni umuti cyane uvura inkorora, uvura ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Niba mvu muhoza nabonaga yarabyibushye. Eh. Nagajya rwari nuze. Tute n'umucyayi cyayi. Umucyayi cyayi abantu kugira gukira umuvuduko. Ah, mchezaji sote utubwa na chini mufudu. Eh, baba, anuangu mchezaji yuko na kuwa fasha kuchiri mufudu mchezaji. Oya na achiwa zogos. No moti rogos. Eh? Are kona na utamwe chungu soko kano kaka wa mikamwe koko. Chavinga, give. Yeah, na uchienga wajiangu riguti nyakuta da. I'm going to go to the house. Cyangwa dukano niko bakoramo parufe. Byose se ko je bashatse ko abantu bakora na buhanga nabo bakora ibyo bumva bashaka. Kandi bise bakunda ari cyukuntu kare guhumura. Guhumura neza cyane. Bihangane bahumurirwe rwose. Bahumurirwe. Hanyuma rero mami. Ariko arutesha. Kwani ndako arinteze. Uyu munsi turayiga none nago tuvanga tutari. Cyane nimugende mutariye biragatsindwa kugira ngo musige ibiryo mu nzu rwose. Ndumva ariko kirere ndumva kiri kwitonganya. Hehe muganya kirabakishe nuko nyine. Imvura ariko ni igihe cyayo. Muri aya mezi iteka ryose habaho imvura iyo bita kuboza. Imvura iyo kuboza. Ukwezi kukuboza ubundi. Kera ibintu bitarahinduka. Ubu ni ukwezi kukuboza. Ibi imvura igomba kubyukira ku muryango ikageza nimugoroba ikirimo. Paka ibintu biboze. Ibaba yita gukuboza. Yaragwaga nk'ibishyimbo byahinzwe iyo byabaga bigeze nk'igihe cy'isarura. Bigahita biborera mu murima ibitarazanamo ibishyimbo bigahita bijundika amazi. Reka. Bise byari ukuboza nyine. Bikabora. Bikabora. Ubu rero ni bureye twamenye ubwengezo atubisimo bikora amakeri kase kugira ngo bitabora. Uramo hakiri kare hanyuma umuntu akajya bishyira nk'ahantu agatwikira cyangwa bakabikora imigozi bakagenda batendeka hariya ku nzu. Bakuramo hakiri kare bitarabura. Rwose. Hanyuma rero bakunze bari tivuga ko mamaze kubibona twamaze kugera ahantu mwe mutazi. Uyu muntu mushyashya ntago muzi barabahise baseka. Ariko kano kantu kumva ngo umuntu akajya. Umuntu cyase barawuhekenya. Nta nakagiye na gacyo karimo. Ntago bawehekenya ariko karahumura neza. Ega mbega. Umura neza ariko amakuru rero y'Rwamagana. Rwamagana turaho turamahoro rwose. Ndabona neza ibigori birahetse. Ibigori birahetse iminsi mike ya tuzabazanira ibigori byo kurya. Mva. Nange kwange na mbe nyaza amenyo. Byanabayeho rero. Abantu bazera. Bizera imwaka bizera. Cyane. Biragaragara ko ibigori bizera. Kabone nubwo imvura yagenda nubwo ibigori bizera. Bizera. Okay. Hanyuma rero mubyeyi Nese bimeze bite duherukana cyagihe nta kandi nategeze ko telefone isona ngo numve ko no hawe ari byagenze
byifashe bitubungumize gute muhoza sare aha muhoza nta urahangaha yagiye usanze atirimutse naze uko yarakize byanyambyeze kubyo agenda sha muhoza kuba none ndabona uruguseka nta kandi muhoza ntahari ngaragiye nta mbono ufite imonge ngeze uko yenda yagiye nta mpunge nge mfite pe muganga yaragakoze mana yanjye yarakize umva muhoza yarakize cyamaye muhoza yarakize ariko nukuri pe nanjye byari bitunguranye nabonaga biri ibintu numvaga biri kure nk'ukwezi numvaga ari inkuru mbona idashoboka nkurikije ukuntu yarameze ngiye nabonaga ari ibintu bidashoboka rwose namvaga ari nk'inkuru y'imbarirana hari sinzi ukuntu nabona nabivuga mwese utire byagenze gute se cyagiye abantu bombaza ukuntu bikubaza abantu bacu turi kwibaza tuti ese byagenze gute cyagiye waje wihuta cyane nta n'ibindi byinshi twiyeza tuvugana wageze aho usanga bimeze bite waraje usanga ngo duhe inkuru ukuntu byari byihagaze nk'uko ubizi nk'uko ubizi cyangwa abakunzi ba TV babiheruka naje murabizi yuko naje nirukanka ndimo kuvuga yuko ngiye guhishira amakenga kuko bari bamaze kunyemeza yuko ngo umwana akize numva simbyemera ngenda niruka naje nk'iyagatera nageze hano rero nsanga papa nawe n'abaturanyi baricaye bari hano bari bari hano barimo baganira barimo babara inkuru ziwe babona barimo batangazwa n'uburyo cyicaye babona yatuje mbese nabo byari byabacanze barimo bavuga batahari wenda n'agahenge yagize noneho rero ubwo nje ndebye umukobwa wanjye noneho aragira arambaza ngoma ngo none se ngo bimeze bite ngo narindi heye ariko kubaza noneho ndamubwira nti se ntago waruza ahantu uri ngo nyine ngo giye ngo ntago nza narinza ahantu ngo ndabona ntazi ngahantu narindi ngo nkurikije ibyo nabonaga ngo nabonaga nda ahantu hafungiranye ngo hakinze ngo nkabona si ngo sindimo kubasha kwinyegambura ngo mbese ngo nkabona meze nkaho wagira ngo ndaboshye reka nanjye ndamubaza none se wabonaga ari nkande wakuboshye ni wabonaga uboshywe n'iki akambwa ngo none se ngo ngiye ndabizi ngo ninyegamburaga ngo nkabona si nyegambuka ngo nashaka kugira ngo mvuge ngo nkumva muri jyewe ntabwo ijwi ririmo kuzamuka ngo mbese ngo nari nda ahantu ngo ubona hafunze cyangwa hafunze avuga muganga ko yigeze kuvuga ngo akimara kuvanga mwambuye nuze roho wahise avuga ngo ayibitse mu ihembe cyangwa nawe akuzi ko ushobora gusanga ari byo koko buri cyangwa naho ngaho yawe birashoboka done aho hantu buriya muri iriya hembe buriya yarebaga hirya akabona hino akabona nta muryango nta n'iki wenda bitewe nuko yari ari no mu burwayi bwe ntiyari gushobora gusobanukirwa ibyo ari byo ushobora kuba ari muri iriya hembe akubana mugana none se abantu bari bari hano bakubiye kubundi bagiye kubona babona arabyutse bagiye kubona babona babonye bigenze gute umva papa wana naramubajije ndamubaza niko mperuka ubundi yikora akagenda tukamubura akongera akiruka nk'ejo n'ejo ubundi tukamubura akirirwa ahekenya ibyuma akirirwa ahekenya ibiti n'ibintu byose bibonetse wabigenjeje ute bya wowe uko umubona wabonye bimeze bite arambwira ati umva singiye kukubeshya ati yabanje ari jugunya amaboko ajugunya amaguru atariruka mwiruka nkaho arongera agira gutya aragaruka ati hanyuma ataraza ahita yitura ku buriri atamaze kwitura ku buriri noneho ngo akajya avuga nguranshaka iki none se kandi yavuze kandi ubundi atajyaga navuga arambwira ngo yavuze ngo yavuga nguranshaka iki noneho rero ngo nkamubaze ngo se ngo ninde urimo ngo uri kugufata ninde umuntu urimo kukwegera nguya ngo sinzi ngo umuntu ngo arimo aranshakaho iki ngo arimo hari umuntu urimo kunkurura ngo arimo kumbwanga agiye kunjyana ntese nkamubaze se agiye kukujyana hehe nuko hanyuma rero ngo aramubwira ngo ari kubona ngo hari umuntu ngo urimo kumukurura ngo amubwira ngo nasohoke ngo aho hantu ari ngo aho hantu ngo harafunze ngo kandi aho hantu ngo si heza nuko akajya mukurura nuko ngo aramubwira ati nagiye kubona ati mbona ngeze ahantu wagira ngo ni ku manywa wagira ngo hari izuba ati hari n'ubushyuhe ati ahandi ho hari hakonje ngo hari ubukonje bwinshi nuko ubwo rero noneho mpita numva yuko ashobora kuba yaratangiye koko muganga akazi ke yari yakoze gashobore kuba kari gatangiye gukoreka kari gatangiye gukoreka agiye ubwo ngubwo nibyo nahise numva noneho
arangije ngo mukanya gato yabicaye ahita abwira se ngo ndimo ndashaka kujya kuvoma. Ndimo ndashaka kuvoma. Eh. Kandi yaramaze. Ntambwiye ngo ndashaka kujya kuvoma. Ubwo nyine gyewe nahageze nsanga amaze kubwira papa we ngo ndashaka kujya kuvoma. Papa we n'ukuntu yaramuzi yarameze arangije aramubwira ati rero ntago na unare kugenda. Yaratarabyiye. Oya ati byihorera onaje arambwa ati gye naketse yuko ari n'imitwe arimo kunteka. Ati kugira ngo yongere yiruka. Nuko ubwo noneho rero ngewe mageze ndamubwira nti reka tumusuzume. Ni niba koko ashaka kujya kuvoma ni reka tumusuzume kubera yuko muganga yambwiye yuko yamvuriye umwana. Yego. None reka mbanze nshire ndebe amashira kinyoma koko menye neza niba koko umwana wanjye yaba yakize. Noneho nibwo namubaje ntese koko ushaka kujya kuvoma. Arambwira ngo iyi ngo nshaka kujya kuvoma mama ngo ndashaka kujya kuvoma. Ese urashobora kugenda? Ngo kugenda ngo ndabishobora nyine ngo yego ngo mba numva ndi kubabara ngo mba numva mfite impungenge ngo mba numva ngo ndumva nyine ngo hari ahantu hari kugenda hatonekara ngo ariko ngo ndagerageza ngo njye kuvoma ngo ntago mwajya kuvoma ngo mwebwe ngo kandi ngo namaze gukira. Nuko noneho mpita mbwira muri umuntu nawe ndavuga nti rero muri umuntu mujyana Esteri ndavuga nti se ntijyana namuhoza mugende mujye kumugezi. Hanyuma ndamubwira nti nubona aramutse yirukanze uhita ugaruka kuzubikira. Nuko ngo baragiye. Ese mugani zitera riena. Esteri yajyanye nawe n'ubundi bayagiye. Eh bajyanye. Yego baragiye. Nuko nene harangije aragira. Ndamubwira nti wowe nubona agiye ukabona ashatse kwiruka uhita ugaruka uzumbwire. Nuko ariko Esteri agarutse yambwiye ngo mama ngo rero ngo nubwo twagiye ngo nani mfite ubwoba yuko ari busubire inyuma akankubita nk'ikibuye ati najyaga ngenda akankumugendera kure ariko akavuga ngo amaboko arimo arandya ngo ndumva ngano ngo n'amaguru andya ngo ndumva n'umutwe uri kumbabaza mbese ukumva nyine arimo arataka byumvikane yuko kubabara kw'amaguru n'ahantu n'umutwe n'iki ni bya bindi byose agendaga yitimbagura yigira gutegira gute mbese muri make asa n'aho afite ibikomere. Yaragiye baravoma amazi barayazana. Baravomye amazi arayazana kuyikorera biramunanira kubera umutwe yahora gahonda hanyuma aza yatwaye mu ntoki. Araza kubona mbona ageze ahanga. No ndamas sendinde ngo none ntago uri mama se nese uri kubona wamenye nguri mama ngo nubwo ngo hari ikintu cyari cyaramfungiranye ngahantu ngo ariko ndabona ngo wowe nguri mama ngo uyu ni Esteri ngo uyu ni papa ngo se mama ngo basi ngo wambabarira ngo amakosa nakoze ngo nkayakosora. Ari ubyivugira? Nanjye ndabaza se urumva warakoze ayahe makosa gye impamvu namazaga ngo amakosa yakoze nayahe. Numvaga wenda nkurikije ukuntu yari ameze n'ukuntu ubuzima bwe bumeze numvaga atazi n'ikintu na kimwe yaba yarakoze. Nuko arambwira ngo mperuka ngo bantuza ngo wa muntu ngo witwa ngo ngo nari narabazengereje ngo shaka ngo kuroga Didier ngo bitewe nuko ngo namukunze ngo yanyiza ngo akampimukira ngo akanyanga. Ari ubyivugira? Nuko rero nanjye ndamubwira nti rero mwana wanjye ntibyo ntago ari byiza ariko ntiburetse tubanze tuzurebe yuko koko uzaba wakize. Umva ndavuga nti isaha ku isaha Imana imfashe wenda azabe yakize kuko icyo nicyo mba numva niba gushaka gusaba Imana. Ariko urumva niba iminsi ibaye ingahe hafi isuku kimwe kigiye gushira ahubwo ntago arongera kugaragaza ibimenyetso byo kuba yenda yagaragaza ko ari afite ikibazo cyo ndamutuma kujya guhaha akagenda
agahaha ibyo mutumye nkabona nibyo azanye yafasha akenda hano kuko ntago njya nemera ka akoresha intuzi imbaraga ze cyane agafura nk'akenda umwenda ura umese ukabona umwenda urakeye nawe arakeye tu arasa n'abandi bana nta kibazo yego gusa ntago ndumva mbwira inkuru y'ikigali ntago nari ndi gusubira ikigali ariko niko nange kuba ntago yari yabimbwira nta n'ikiganiro cyo kumva yuko ya gikigali nari numva avuga ubu nanye naracecetse naravuze nti nta byinshi nshobora kwirwa mubaza nzareka numve yuko iryo jambo ashobora kurihimutsa akari nyibwirira kuko buriya aramutse abimbwiye noneho nahita menya neza ko hari ibindi bintu arimo kugenda yibuka mu mutwe we niyo mpamvu nagerageje kugenda nceceka noneho njya mbwira mbara umuntu abe nkababwira nti rero nimba muri kumwe nawe mujye mumuganiriza mumubaze ese yumva yakwifata te yumva yarya iki yumva icyo yangari iki nuko nkabwira bari umuntu nawe ngo bajye bagerageza umuganirize nyine kugira ngo bimufashe kumukangurira ubwonko wenda turebe ko hari ntuza hari ikindi kibazo yagira yego hanyuma rero bakunze ba TV nko muri kubyumva rero bakunze ba TV barakomeje kujya batanga ibitekerezo byinshi abavuga ati ari abantu benshi bagushimiye bavuga ati rwose uri umubyeyi mwiza kuko ukurikije ibintu muhoza ndiye bakoreye kera harukwita warukwita utere ukavuga ati nagende turamukarabye yiza kuduteza ibihombo n'ibiki n'ibya mbere bitarashira mukamukaraba hari nk'umuntu ndumva aba muri Oman turanamushuje ya we yanditse comment aravuga ati ticyakora kugira mama wawe ngo nyine umuntu ngo byubahwe ati rero ubwo ngubwo yaza kuba ari nkanje ngo nare kwirwa ngo burundu ubwo urumva kuba yenda waragize uwo mutima ukavuga ati nubwo ataduhesheje mu muryango nubwo atatugize gutya na gutya nta wanze guterera uravuga ati reka nkuru ushobaye kose umwana wanjye agire rero ko nzaba TV mwabyumvishije ibitekerezo mwagiye mutanga harimo abantu bagiye bandikira titi kubera ko nawe yasaga nkaho nyine agifitemo ka kantu kababara k'ukuntu kubera ko muhoze hari amagambo menshi yagendaga atubwira avuga ngo gutya na gutya akwihenuraho cyane na Amerika nawe yigeze guhura na mama wa wundi wa mama wundi mwaya mwigeze guhura mukavuga ngo nta n'igice na kimwe mugomba gutanga nyina bwa Claudine ngo nta n'igice na kimwe mugomba gutanga gutya hanyuma rero bakunze bari muri kubona ko ibintu byose biri kugenda bijya ku murongo yenda bwo yarakize kandi na Mere nawe turamushimira kubera ko nawe atavuze ngo reka ntererane muhoza nubwo kabone nubwo yari yarakoze ibintu bisebejeje umuryango hanyuma rero Mere none se ubu ngubu njye naje nje kureba muhoza cyane cyane yego hanyuma rero tukibaza ndetse ko ntabwo twataha tutamubonye mu by'ukuri ntihatari ibanga yagiye muhoza yagiye hariya hepfo namutumye ngo agende hariya hepfo kujya kunzanira amazi ahubwo zibona n'ibisira nkasiga nisekera yagiye kuvoma n'ubundi yagiye kuvoma yagiye kuvoma nari mu bwenge agenda nzanira amazi hariya hepfo ntago ari kure ntago ari kure tuvoma hano bugufi ya ntago ari kure rwose ni hari ahantu bushize tugeze kuza cyagiye tuza kureba kubareba twasanga yego wa mpapa ari kuvomera ni hari hafi n'ahandi hari hafi ya cya cyuma epfo niho yagiye kuvoma ntago ari kure wakunze wa TV njyewe na kameramani merewe turamusiga ahangaha kubera ko ari kugira ariko ndumva biri guhumura se bakunze wa TV bari kubyumva ahubwo baze mbagaburire turye ni ibirungi bakunze wa TV hagize utungu tuduhumura gutya mwumvire hano mbogo nduhumura none harimo n'ibiri guturuka hari merewe turamusiga kugira ngo tudasanga bigize niba aho ngaho tugiye kujyana na kameramani tugende turebe wese koko muhoza nibyo koko turebe ko tumwibona n'amaso yacu cyangwa savuga se aravuga turebe ko twanamuvugisha hanze tukumva ko bimeze hanyuma rero bakunze barati reka twe tugereyo hanyuma mere turasanga nyine byamaze kugera ku mbehe bimeze neza cyane cyane rwose nubwo nta dukwituzanye cyangwa tuzi tuvuye ko oya nta kibazo okay hanyuma bakunze barati ngaho mubane natwe kameramani tugende rero fast tugende tujya kureba ko
muhoza twamubona byo ratu namuvugishe tureye ko ndusubira hari aha kurya koko ebane kirende ndukumva kiri kwitonganya givuza bya bindi vuga ngo bu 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 sa gende mureye mubango katunarye wa mugani no koko ndasubije ari mushonje akunza ati vuga twagira kamera twagiye